Mana we, uzi kurinda, Mana we, uzi kurinda. Warinze papa iyo mu cyaro, rinda na mama. Naka kazi karandambiye. Nta no kugwira yabyaswira. Uzi kurinda, Mana we, uzi kurinda, Mana we. Warinze papa, urinda na bosi, urinda na gakoti, uzi kurinda. Umva rero, Gashwi yarayandumiye cyagiye gafite akabari, none ngo yarakize, ni umuherwe. Kagadi yakubwiye ko muri Gisenyi. None twaje kumusura tukanywa gariya mayoga. Ahubwo ndi kwibaza, akabari ke ni kano cyari kariya? Twaje kumusura Igisenyi. Nyine ni Igisenyi, ntuzangaha Igisenyi, ni ahangaha twahageze. Ntabwo watemberaga viye, ntabwo watemberaga pe, ndakubonye. Ndetse nari menyeye rwa rutoki. Wari umenyereye wowe guhinga urutoki. Tujye kumusura tunywe ziriya nzoga, tujye niyo twajya n'agafiriti. Naha rero, ahangaha ni ukwagara kwagashwe mu rugo, ahantu yubatse ibi byose kubona hano byose byose ni umuhungu wawe wabyubatse Gashwi. Ariko baracace, yarakize. Wamuririmbira wa wundi witera ngo ni umuririmbyi ari gushigisha urwagwa. Think say they white. Igeze n'iki? Ibyo bigeze ibi sibwo wayibona, nta gutembera. Uraneza, urambara agatebe wicare muze. Si ku rugo wacu barakize, bino byose babyubaka none bikora. Nyine. Abakiriya batiyemera. Jya gufasha abakozi banje, mwicare, mwicare. Ntabwo biyemera. Jya ndi gufasha abakozi banje, naho ubundi. Ubundi abakiriya ntabwo biyemeraga. N'ubu nyine Ibirayi kandi twegiriye ni ingurube. Abarabamuze narakize ako muzehe yarashaje, dore na petit frere bizacamo bizacamo. Ubu rero inkuru nshasha, inkuru nshasha iri mu rutoki rwarenze. Ubwo tugiye kumugwagwa tu. Ubundi muzehe nkumbuye gwagwagwa twajyaga turanywa mu rugo. Mbese wimbwira wabaye mu iyihe bange? Bangi iratopoa, bangi yahise muzehe ni kwa gukora naravuze, ariko nyine ni ibintu biri aho. No kunyereza 700,000 ntabwo wari wigeze ni nkwerekaga amavidewo yo hanze n'abantu ko babona banyuraga kuri Instagram. Icyo yabikoze ni cyo. Niko Gashwi. Instagram. We, niko Gashwi. Akazi naguhaye wakarangiye? Ni kurangiza bosi. Reba aho amasaha ageze. Mukoranaga muri babiri, muri abakose? Oya, uyu niwe ari gufasha, uyu niwe ari gufasha. Uyu ni umukozi wanje bambe, ni bosi wanje ni bambe ni bombe. Ati niko usubiramo ikiwango. Ni ukuvuga ngo barafatanyaga, abakozi ni abakozi wabo. Reba hari abakiriya bawe. Ati Gashwi. Ntabwo wakirwa ndakubona. Uyu ni papa, uyu ni papa, uyu ni murumuna wanje, bizacamo uyu ni wawe. Sohokera mu kabari. Nakubwira. Sohokera mu kabari ko wagera. Sohoka, sohokera mu kabari. Mbese uranyirukanye bosi? Ndakwirukanye, sohoka mu kabari. Uranyirukanye bosi? Sohokera mu kabari. Bosi, bosi. None se akabari kawe kakiri akawe? Akajyanye mu ndaya. Uranyirukanye bosi.